rero mabuja hari inkuru nari muzaniye tari nziza. Ni inkuru imeze ute? Bowazi bari bamwica muri gereza. Basi ibyo nanjye nabimenye. Imana yamurengeye. Ako hamwe yarafungiye. Urabizi ko yarafite icyumba cye cya wenyine. Sinzi ukuntu byagenze baramwimura. Kubyumva. Bakimara kumwimura nyine baragenda bamunigisha umusego. Nuko Imana yamutabaye umucungagereza agasanga neza aragiye gushiramo umwuka. Rero Nase pasa ayo makuru we wayakuye? Makuru ntabwo nabura kutayamenya. Bitewe nuko muri baba hungu twakoranaga harimo bamwe bafunze. Nyebejo ngiye kureba ukuntu bameze, ngiye ko basura biriya bisanzwe. Umwe bambwiye iyo nkuru ko neza numva sinzi ukuntu baye. Basi urabona bari abagabo bakoranaga na Bowazi rero ashaka kumwica kubera ko bumvishe ko ashaka gutanga ubuhamya mu rukiko. Icyo cyonyine kikaba ari cyo gitumye bashaka kumwica kara kageni. Ibyo nta bindi, none se ko nta kindi kintu yakoze kidasanzwe. Ibi bintu ubu ndaza kubigenza gute? Izi ubu koko ndiru mpanze kukizamo sakari. Ubu Bowazi ntaba yapfuye kare. Bowazi kuruko kurupfu kwiwe binteje ikibazo gikomeye. Ari batatabuja ndahita hagiyemo umutego. Kuri Bowazi nk'umuvandimwe hajemo undi mutego. Kuri famiye ye hajemo umutego. Ku nshuti ze hajemo umutego. Ibi bintu ndabivamo. Ariko se ubu nsindwe? Shyira umupira hasi nsindwe? Ijuru ntaryo nabona. Icyo ni icyambere. Halo. Niko dogiteri. Esa. Uri dogiteri Nyabaki. Izina dogiteri Misi Jordan Odinze kuri Google. Urabona uri kwiriye? Esa. Urabona amakosa wakoze uko angana? Rwose wabizangije? Byabaye. Ariko ngomba kubikosora. Uzahora mu gukosora bidakosoka. Ariko mba nabonye zero, mba nagerageje databuja. None ko wabizangije se nakora iki? Hari igitekerezo nagize. Navuga nti se ko muri zira nzego z'ubuyobozi dufitemo abo dukorana muri polisi, mu iperereza, mu bushinjacyaha, ntawe mwamfasha
nawe akamfasha kuri ibi bintu, kuko urabona nyine biri poroteje ukuntu, ku buryo muri gereza nyine ntago mwegereye, abo nkoresheje simenya ngo babikoze neza, simenya ngo iki, ariko buriya twinjiye mu buryo bw'ubuyobozi bwagera no kuri gereza bukagira uburyo bumpa umuyoboro nyine w'ukuntu nanjye nabikora, kuko kubikora poroteje kuriya nanjye birananiye pe, simbabeshye. nuko rero none se ubu pasi ese ni kubumva. ko ubu bashaka kumwicira mu rukiko, bashaka kumwicira muri gereza, ubuhamya ari butange mu rukiko bizagenda gute? none gushaka dukora iki? kubizi ko bariya abagabo bihagazeho kandi bakomeye, bihagazeho. ariko nubwo Bowazi yakoze amafuti kandi menshi pe, ariko sinifuzaga ko apfa pe, ntabwo numvaga yapfa muri buno buryo, numvaga yagakoze igihano cyiwe akakirangiza akagaruka nyine mu buzima bisanzwe, wenda yaba yaramaze kumva, kuko ubona yaratangiye guhinduka. Mbese mabuja ugushaka ngufasha iki? kubizi ko bari abagabo kubakora si ibintu byoroshye, iyo bavuyemo uba ugiye gutanga amabanga yabo yose. nta kindi twakora nyine usibye gusenga Imana yonyine akaba ari imurinda, kubira birakomeye ku rwego ruri hejuru. urugero unihereyeho, tuzi ukuntu nkibavamo ukuntu bageze, abicanyi bose bantumyeho ntabwo bizi. nanjye ubwanjye nanjye nazunguje umutwe, nta kintu nakora. gusa kigihari turamubara nk'umupfu, kuko buriya byarangiye nyine. Imana yonyine niyo yo kumurinda, twe ntacyo twakora. ntaho nahera kabisa. byarutwa no kubara kubyihorera. nanjye ntabwo nari mbyiteze papa, ntabwo nari mbyiteze no kuri databuja. ntabwo nari niteze ko mbona intege nke nako ntsindwa, ntabwo nari mbyiteze pe. mpora mbikubwira kandi gusubiramo bwa nyuma. umunsi Bowazi yagize icyo avuga mu rukiko, ijambo rya Ndahiro rivuga wamaze gupfa. izere ko uvuye kwifotoza ifoto ya RIB. ntabwo byagakwiye databuja. none se uba nagukorera iki? akazi kakunaniye, ubushobozi bwose twarabuguhaye, twaraguhaye amafaranga, twarakuboye ikirego cyawe ntufunge, twaragusubije mu kazi. utekereza ko ibintu byose wabiha agaciro kangana n'ikindi, akantu toto kakaba kakunaniye? murambabarira, erega buriya ntago nswata ntakoze, mba nagerageje gukora operasiyo ukuntu muri gereza bigenda, ndi hanze ni umutwaro ukomeye databuja, kandi nawe ugomba kubyumva. ntako ntagize, nubwo nabikoze ntibigere ku ntego 100%, ariko mwakarebye ati yagerageje biranga, ariko yagize ute yagerageje. none ni mu umuyoboro ukuntu ngewe nakominikana nabo kuri gereza neza 100%, mporotejwe n'aba badukorana, njye mbyikorere, nabwo ntibikunde. none se ubwo nabigenza gute koko? se ni inkotsa ni igikima, ntacyo twaba tugikoze kuri Bowazi muri kano kanya, kubera ko yamaze kumenyekana ko ashaka kwicwa. ahubwo urakora iki kugira ngo mu rukiko azafunge umunwa? mu rukiko kuko urupfu rwe kuba rwapfubye byabaye ikosa rikomeye cyane. kwicwa ntabwo yaba akicwe kubera ko
nawe wahita winjira muri gereza kandi ufite operasiyo yo kureba ufite operasiyo yo kureba umwana tukamukuramo umutima tukamuha wa mukire afite akazi kenshi ko gukora. ibyo by'uwo mwana byo nari nabiteguye nta kabazo toto, ariko ibyo byo kujya mu rukiko byo twabifashwamo n'uriya mushinjacyaha nyine akabitesha agaciro ibyo avuze, cyane ko nyine dufite amaboko akomeye ari mwe mukabidufashamo. uwo nguwo wundi arafunzwe udufasha ubundi cyane ari muri sisiteme yacu, niyo mpamvu mwakoze ikosa kuba atamufuye. bivuze ngo ibyo azavuga byose bizahita bigira ishingiro biba ukuri. Reka rero kuri ikintu wakora nk'umuntu udogiteri wize amashuri menshi ubwenge, none se nta buryo baraba kuri gereza se nta n'umwe mwashobora kuba mwakominikana nyine, kubera ko mwe murakomeye kundusha, akamushyira mu maboko nyine nk'umuntu urwaye njye ngahita mbikemura. amafaranga twabahaye yose ni ukugira ngo ubashe gukemura ibyo bintu ntabwo byo kubyikorera. mbese ufite imitungo yose twabahaye no kugira ngo ubikoreshe. twamaze gufungura inda yawe. hano ishobora byose. urera urenze n'ifu ya ruhango pe. niba wantunganya mu gihe gito nkaba intungane, niba byansaba indi minsi nkera ngapfa nkijijwe, niba ubu nakora iki kugira ngo nshyire mu abo warokora uru rupfu nkanakizwa, ariko biri kure. niba gukizwa byasaba umwaka nsigaje amasaha, uzanyorohereze, ariko mbikigwari se nabwo ni igikorwa cy'ubucucu. Bowazi arafunze, Damoro n'amayoga nawe baramuvuze bari gushaka kumpembukiraho, narimutse ngo nkunde mbona amahoro, ariko reka nkwereke, ngiye kujya kwa Bowazi ntega umutego umugore we ukomeye, mutega umutego n'umugabo atashobora gutaruka, n'intwari itataruka. uriya mugore ni umunyantege nkeya, ndabizi neza ndabirangiza. ubundi bya Bowazi mbishyire hasi, Bowazi mushyire mu maboko yanjye, nta kindi cyo gukora, reka njye kwa Bowazi. iminsi yanjye kubaho nyimara nsuza umutima, kandi intege zanjye zimarwa no kwiheba. kenshi njya nibaza ese Mana kuki ari njyewe ibibi byose bigeraho, Mana yanjye kuki ari njyewe, ngo kuba ngukunda byankozeho nawe urabibona. amayeri futi y'urukundo, amayeri futi y'urukundo. njye nzakurera yo. ariko we wahamagara sheri wanjye, muhamagare ubundi mubaze yiriwe gute. basore b'iyi minsi we nta n'ubwo azi ko afite n'umukunzi uba mu Rwanda. badiyasipora we byo wigira
ibyo wigira rwose njye waba rwose mbonye diaspora kwigira ibiki se ubwo kananitunganye katanyitaba se kandi ngo Ado? Bite shu? Meze neza pe. Meze neza. Meze fresh. Wowe? Nanjye meze neza. Yambi. Yambi. Wanyanze se sha umukobwa nkunda ijoro ryose kugeza zino saha utaramamaza. Ntabwo nakwangura bizi niwe mugabo nsigaye mfite muri iyi minsi kandi nta n'uzigera gusimbura. Ese shaka ko hari akantu mba numva nagusaba. Akantu k'iki? Hari ikintu kiriho amafoto yawe yo kuri Facebook. Ntabwo turi muri shuri numva ndagukeneye numva nkamfasha none nimba uri bucyemere nimba uri bugihakane. Hari ikintu wanyakase nyifite nkakikwima? Bimfasha kwishima kurushaho. Ndagukunda sinzi ko nkukunda. Nanjye ndagukunda. Amafoto yawe kuba ndi kure yawe nareba buri mwanya. Nese shera amafoto yanjye sinayaguhaye. Kanumva nyine mpaza nk'uko bikeneye nyine ariko ugomba no kunyuragiza abandi bakobwa bose. Mbwira nta kibazo urabizi ntacyo nakwima kuko uri umugabo wanjye. Mba numva nyine ntawakuruta ahubwo nyine ndashaka kukubona wese. Nshaka kumbona wese? Gute ubwo? Ndashaka kukubona wese. Mana ni ukuri mbabarire Bowazi ntapfe. Sinifuza kumubona yapfuye. Aba abantu bo kuri banki nabo Mana nyagasani. Mana kuki wemeye ibi bintu byose bimbaho? Bowazi ari hagati y'ubupfu n'ubuzima, imitungo iri Mana koko. Kuki ari njyewe? Mana kuki ari njyewe bibaho koko? Mana ubu ni njye nacumuye cyane kurusha abandi.
ubu ni njye nakoze ibyaha byinshi kurusha abandi ku buryo ibi bintu ari njye bibaho. Mana ko nta cyaha utababarira. N'ibya Bowazi wabibabariye koko ukareka kunshisha mu rugamba nk'uru. Mami umugabo we bareke kuntesha umutwe, njye ntabwo nshaka kujya muri cyamunara zabo, bakora icyo bashaka, bagende babiteze nk'uko babisemo. Mana niwe mpanze amaso, ibisigaye byose ndabiguhariye. Ariko si uyu mugabo yaretse kuntesha umutwe. Mana nta cyamunara yabo ntayo nshaka kujyamo, nta gahunda zabo ndimo. ntabwo ibintu uri kuvuga njye ndi kubisobanukirwa, bivuge mu rurimi numvamo. Yego ko Mana nyagasani, njyewe mve koga nisiga uri kundeba? Uraba waje mu rugo se? Yego gitare cy'amahanga. Njyewe nifate video nta kintu nambaye nyikoherereze? Hoya nsubiza bivuye mu bya sheri. Nifate video nta kintu nambaye nyikoherereze? Yego ko Mana nyagasani. Hoya urankunda nanjye ndagukunda, ariko ibyo bintu by'amavideo umuntu nta kintu yambaye, hoya pe, hoya. Ntacyo utankorera, ariko ibyo ngibyo tubireke sheri wanjye, bidatuma n'urukundo rwacu ruhagararira hano. Nese nibyo bigushimisha gusa, we nta nubwo wareka ibyo bintu by'amavideo? Ubwo se ego ko Mana wapi pe, ihangane guma nayo ngayo ufite, nushaka kumenya neza uzaza nyine undeba, ariko iryo kosa ntago narikora. Ntago numva nkwizeye ku buryo nyine naguhereza iyo video ngewe meze gutyo nambaye ubusa. Ndakwizeye yego, ariko ntago nkwizeye cyane nyine ku buryo iyo video nayiguha. Hoya pe, ntago byakunda pe. Hoya ntago bikunda. Ntago bikunda pe, mbabarira mfasha kandi. Hoya ihangane, ntago bikunda kuko ntago njye naguha ifoto rwose njye nambaye ubusa, ntago nayiguha. Ahubwo tunabireke nimba ari ibyo ngibyo. Saba turaza no kuba tuvugana nimba utangiye ibyo ngibyo.
hari imirimo ndimo sawa bitekereza hoye ntago mbitekerezaho nuko abadiyasipora bayaga babivuga nkagira ngo barabeshya baza ariko ngo nifate videwo njye nambaye ubusa nyimuhereze ubwo se dushwanya akayishyira kuri ya matiktok badiyasipora mwe Ngenze data mucururutse ambere intwari mu biganiro iyi nkuba ubu ninde uri gukomangara Odi ese gukomanga nk'uri gukomanga iwabo bwakeye uje gukora iki ubariza umushyitsi cyaje gukora hanze ninde wakubwiye ko nakujya kugakara iwanjye ariko ushatse wayimpa bwarimo cyakora atagira isoni pe nakubwiye gukira ntabwo gukira ni ukuri ushatse wamfasha ukayimpa bwarimo iwanjye hari ikibazo se ukongera ukaza gusutarana mu ntebe nta zawe kintu kibi kinzanye nta n'ikintu kibi kingenza aho si iwanjye nanahinduye sije topike turi buganireho ntabwo ari yayindi uje gushaka iki nyine mpa karibu nta karibu ngo uhavugira aho uhagaze uje gushaka iki ntabwo byari byo kuvutirwa hanze ariko nakubwiye ko nta karibu ngo uhe iwanjye nimba ushaka kuvuga uvuge irimo utabishaka usubire kuko inzira waciye urayizi ntabwo wampa karibu ntayo nguhaye ibyo nakoze se caca ntarakubwira nabi ntabwo ushobora kumva ikintu ndi kuvuga ese utambwiye nabi ntabwo ngiye wakumva icyo ngiye kukubwira umfashije kivugire hano wambabariye isi kabutinde ntubabarire nagutwaye iki nyine mbabarira twinjire mu nzu muganirizeho gatoya caca nta mwanya mfite nta karibu ngo uhaye iwanjye vuga ibyo ushaka kuvuga nimba udashaka kubivuga inzira yakuzanira urayizi ukajya wifuza ko buri gihe uko duhuye nawe uko ugeze iwanjye ari ugutongana vuga ikikuzanye usubireyo kuguha karibu iwanjye ni uburenganzira bwanjye kuyikwimana uburenganzira basi si iki nta bantu bari mu nzu bandi baje gukora iki maze batumva ibyo turi kuvugana wari uje none uje kuneka abantu turi kumwe se oya hari ibintu biba biri ibanga hari ibintu biba biri ibanga bitabwirwa abashyitsi caca nta kintu cyanjye nawe kigomba kuba ibanga kuko nta kintu cyanjye nawe abantu batazi ariko nta kintu abantu batazi cyanjye nawe ariko ibi ngibi ntabyo bazi niyo mpamvu mubajije ngo nta mushyitsi uri mu nzu nawe noneho wampa karibu ariko sinakubwiye ko nta karibu nguhe iwanjye okay ngo ukeneye ubufasha nzahita telefone basi ayi iyo reka ndahita bigiye nshakiye n'iyanjye nta mayinite ungurira noneho ngarutse nyine ngo tuvugane iki njye nawe caca tegura nyine nyikubwiye ariko se ubundi amatwi yanjye yumvise neza ngo ushake iki ubufasha nta kintu nshaka yesu imana irihangana buturutse iwanjye ariko ushaka ubufasha bwa Angelique kuri cacana ni ukuri sibwo caca ntiwayobye oya reka n'ubundi busanzwe si ibyo mutima ese wari wabona amazi atemba azamuka wari wayabona mu buzima ukabona nk'ahantu amazi wenda nk'umuvu w'imvura ihise ukabona uri gutemba uzamuka ahubwo uhita umanuka byaba bidasanzwe icyo kintu nyine mbonye hano ikintu kidasanzwe nyine ikintu kiri mirako nicyo mbonye hano
ubundi mu Ubufasha busanzwe Caca. ntabwo ugira umutima mubi ni ukuri uri umwana mwiza sibyo bari abagore bagiye bakwanduza umugabo wawe nawe akajya kubangamira ariko ni ukuri ubusanzwe kukwaka serivisi ntabwo ari ni ukuri Caca ni ukuri none wandagaga icyo akora mwana imbavu zanjye koko ubu uri sari ko ntajya nseka inseko ya mbere ni Imana itanga cyakora gatebe gatoki pe nimfasha ngo ufashe ni ukuri reka n'ubundi ntabwo uri mubi sinzi impamvu ngaho vuga icyifuzo cyawe Caca byose ikintu nkeneye rero kiroroshye kiranakomeye ari kubiseka ntarabyumva babarira ubanza ubyumve ngaho vuga ikintu nifuza ikintu nshaka nako ndi gusaba ndifuza ko njye nawe tubiganiraho neza tukabishyira mu mutima hasi icyo kintu uri gutsinda wakivuza ukareka ibyo bintu byo kuganira vuga icyo ushaka kuganira ni kimwe no gushyira mu mutima uvuga nyine icyo ushaka reka si icyo nshaka nicyo nifuza kivuga nyine ariko mana nyagasani Caca ari kujya guca hehe uri kuza hano Kamembe ukabanza ukajya guca Nyakabuye ugahinguka imibirizi ukaza aho ntabwo uzi ko ushobora guca mu Gishumu ukagera hano wavuze ibyo uvuga ukareka kujya kuzenguruka iyo utaze wavuze Caca ururimi rwagubanye okay noneho sibyo baze ntumukumbuye kose ni nakubwiye ko mukumbuye Bowazi ni Bowazi na Caca ni Caca reka kuvanga ibintu Caca Bowazi ni umugabo wanjye ndamukunda no kuba ari muri gereza nta kintu na kimwe bimuhungabanyijeho kuko ari kwishyurira ibyo yakoze nibura we yabaye intwari wowe urifuza iki Bowazi umwihorere okay ndifuza ko nyumve neza ariko sibyo ase waretse gukomanga urwo rugi ukavuga udakomanga ndifuza ko You are